Haleluya mwene data udukurikirana ahantu uri hose, haba mu gihugu cyo mu Rwanda, haba mu gihugu cyo hanze. Uyu mwaka ugiye kurangira, Imana ikuremera igitangaza ku buzima bwawe. Imana yice imigambi ya Satani. Imana ikureho imigambi y'abadayimoni bamaze iminsi baguterereza. Ushobora kuba urara nabi cyangwa se abana bawe barara nabi. Ushobora kuba imiryango yarakwanze cyangwa se ubona nta nzira ku buzima bwawe. Ariko nkwatoye ijambo rivuga ngo haracyari andi mahirwe, haracyari indi nzira, hari indi nzira Imana iciye ku buzima bwawe. Ahari barakurogesheje babona ntibikunze, babona umwaka urawurangije, ariko bari gucura indi migambi yo kugira ngo bakugambanire bakugirire nabi. Ndatuye ngo iyo migambi y'ababi nitsindwe mu izina rya Yesu. Hari Imana ifite imbaraga, ijambo Imana yagambiriye ku buzima bwawe, nagira ngo nkubwire ngo izarisohoza mwene data. Nubwo dayimoni zahaguruka, nubwo abarozi bahaguruka, nubwo nyabingi zahaguruka, haleluya, mu ijuru hari Imana ishoboye byose. Mu ijuru hari Imana yatsinze Goliyati. Hari Goliyati waruje ku buzima bwawe, uwo nguwo nasubira inyuma mu izina rya Yesu. Hari Goliyati w'urupfu rutunguranye yaraje ku buzima bwawe. Hari Goliyati wo kukubuza amahirwe yaraje ku buzima bwawe. Hari dayimoni wa karani yaragarutse ku buzima bwawe. Ariko mw'uyu mwanya Imana y'amahoro, Imana yica imigambi ya Satani, Imana yavuze ngo isi nibeho ikabaho, Imana yavuze ngo inyanja nizibeho zikabaho, iyo migambi yose niburizwamo mu izina rya Yesu. Nagira ngo nkubwire ngo hari abashatse kukugirira nabi, babona ntaho nta nzira byacamo, barangize baca mu rubyaro rwawe, barangize baca mu mutware wawe. Ariko mu ijuru hari Imana ivuga ngo ijambo Imana yavuze ni ryo kukugenda imbere. Yavuze ngo ahataringaniye izaharinganiza. Haleluya. Inzugi z'imiringa ngo izazicamo kabiri. Haleluya. Hari Imana ibasha gucagagura imigambi ya Satani, abana b'Imana bagatambuka. Haleluya. Iminsi umazemo, umaze iminsi ugenda wumva utameze neza, umaze iminsi ugenda wumva mu nda hakwiga, umaze iminsi ugenda wumva amaguru akwiga. Haleluya. Umaze iminsi wumva ugenda umutwe ukwiga, umaze iminsi ugenda utameze neza. Hari iminsi mibi yaje ku buzima bwawe, Satani yumva ko aguteye kwiheba, yumva ko agukuye mu buzima. Imana irangije ngo ubaho ubaho. Haleluya. Na n'ubu ndacyavugana nawe wowe unyumva, ibyo byose wumva biri kukugira. Haleluya. Ndabyatuye, ndabyirukana mu izina rya Yesu. Hari Imana ifite imbaraga zitabara, hari Imana itabara abayo. Haleluya. Ngo abayo yabamenye kera. Haleluya. Irangije ibashyiraho ikimenyetso, haleluya, cyo kwitwa abana b'Imana. Irangije irabingira ngo hari ijambo rimbwira ngo niyo yaba mugiga igenda nijoro, niyo yaba itsembaho. Haleluya. Ijambo ry'Imana ryo riravuga ngo ibyo ntabwo bizatwegera. Haleluya. Hari irindi jambo rimbwira ngo izakubita ibikweto bya Nahashi byo mu mutwe. Hari ibintu biri kukugendaho, Imana irabihagurukiye ngo ibicogoze. Haleluya. Hari igihe umurozi yigiriza nkana ku buzima bwawe, ariko hari igihe Imana imushyira ku karubanda, cyangwa se ikamanura inkota yayo ikayimuregera ku gatuza, iravuga ngo uremera kurekura umwana wanjye cyangwa ntabwo ubyemera. Haleluya. Reka Imana iragukunda, Imana iragukunda mwene data. Wowe unyumva, Imana iragukunda, Imana iragukunda kandi yakuremye mu ishusho yayo. Haleluya. Satani nta burenganzira agufiteho, dayimoni nta burenganzira zigufiteho, abakugambanira nta burenganzira bagufiteho. Ahubwo hari ijambo Imana yavuganye nawe, ijambo rikomeye. Ijambo rirambwira ngo abana bawe bazigishwa n'Uwiteka, nta handi bazigishirizwa, n'Uwiteka azabigisha. Uwiteka iyo yamanutse kwigisha abana bawe abahereza ubwenge. Uwiteka iyo yamanutse, haleluya, Ku bana bawe, abana bawe Imana irabarinda, ibarinda imyuka mibi y'abadayimoni, ibarinda imigambi mibi y'abarozi kugira ngo batabahitana, ibarinda imigambi mibi y'ababagenza, ibarinda imigambi. Hari n'iminwa mibi bene data. Hari igihe umuntu yihandagaza akirahira, akakutongera, akavuga ngo nkiri muri uyu mubiri nta terambere uzangira, akavuga ngo nkiri muri uyu mubiri, haleluya, nta mahoro azakubonana. Umva ngo nta mahoro azakubonana, haleluya. Ariko Imana yo iyo yamanutse gukora, iyo minwa y'incakura yose iyihindura ubusa, haleluya. Ijambo rirambwira ngo imigambi y'incakura ntago izasohora, ntago izigera isohora ku buzima bwawe. Imigambi y'incakura ni imigambi y'abarozi, haleluya. Iminwa y'abakuvuga nabi nagira ngo nkubwire ngo ni imigambi y'incakura. Iminwa y'abagutongera ni imigambi y'incakura. Iminwa y'abakwirukaho ni imigambi y'incakura, haleluya. Iminwa y'abakubuza akazi ni imigambi y'incakura. Iminwa y'abagutongera ntabwo izigera igera ku buzima bwawe mu izina rya Yesu. Hari abantu bajya hariya bakagutongera bakavuga ngo nta mwana bazakubonana. Iyo ni imigambi y'incakura, Imana iyiburizemo mu izina rya Yesu. Hari abantu bihandagaza bakavuga ngo nyiri muri uyu mubiri ntabwo azanyubakana urugo ngo rutere imbere, nta nubwo azarubamo, ntazanarumaramo kabiri. Iyo ni imigambi y'incakura ku buzima bwawe, Imana iyikure mu nzira, haleluya. Ijambo rirambwira ngo imigambi y'incakura ntabwo izasohora ku buzima bwawe. Ijambo rikambwira ngo Imana izamanuka ikubita ibikweto bya Nahashi byo mu mutwe. Nagira nkubwire ngo abo bose ni ba Nahashi, Imana imanutse kubakubita ibikweto byo mu mutwe, haleluya. Imana imanutse kubacogoza, nta jambo bazigera bagira ku buzima bwawe, ahubwo Imana igufiteho ijambo rikomeye. Imana iravuze ngo izagendana nawe, hataringaniza haringaniza, izacagagura inzugi z'imiringa, dayimoni ntabwo zizigera zikubona wowe nyumva. Imana ikoze igitangaza, haleluya. Nagira nkubwire ngo mu mwaka watambutse, haleluya, hari igihe wenda byigeze bigufataho ijambo ubona ko byarangiye, Imana irangije gukurayo, haleluya. Imana irangije itanga ingabo nyinshi zipfa ku bwawe. Imana yarakurinze mwene data, hereza Imana icyubahiro. Kandi nanone hari abantu bari kuvuga ngo uyu mwaka ntabwo uzawurangiza amahoro, bakumva ko uyu mwaka bizarangira bagukuye mu mubiri, ariko nkwatuyeho kurangiza umwaka n'undi ukawurangiza, haleluya. Iyo migambi y'incakura ikaburizwamo, imigambi y'abadayimoni ikaburizwamo. Hari Imana ikomeye izanye izindi mbaraga zidasanzwe. Umaze igihe kinini Satani yaraguhejeje ku gisasiro wowe nyumva. Umaze igihe kinini dayimoni zarahagurukiye abana bawe. Umaze igihe kinini Satani yaragufashe ijambo, ariko nkuzaniye ijambo rivuga ngo Satani aburijwemo mu izina rya Yesu. Satani aramwawe, igihe bakugambaniye kirahagije. Hari ijambo rimbwira ngo igihe wazengurukiye umusozi w'uburwayi kirahagije, igihe wazengurukiye umusozi wo kubura urubyaro kirahagije. Hari Imana ije ku buzima bwawe, hari Imana iguteje intambwe, hari Imana igukuye muri nyabingi baguterereje. Imana izanye ijambo rikomeye rivuga ngo irakinguye inzugi, Imana ifunguye inda ibyara ku buzima bwawe, Imana ifunguye umugisha wawe ku buzima bwawe, Imana ifunguye amayerekwa ku buzima bwawe. Imana, haleluya. Nagira nkubwire ngo unyumva, hari igihe bakugambaniye ngo bagukure ku kazi, Imana iritambika ntibakagukuramo. Nagira nkubwire ngo nawe unyumva, hari n'abakugambaniye bakagukuramo, ariko hari Imana yongeye gukora imirimo n'ibitangaza ku buzima bwawe, haleluya. Hari Imana yongeye kukugirira neza, hari Imana yongeye gukora igitangaza, hari Imana yongeye kukurasira mwene data. Haleluya! Imana irongeye izanye imirimo n'ibitangaza. Imana irongeye izanye ibyiza ku buzima bwawe. Imana irongeye ikoze igitangaza ku buzima bwawe. Imana irongeye iragutambagije mwene data. Imana irongeye iguhaye umwuka wayo wera, urongeye urujujwe. Haleluya! Nagira ngo nkubwire ngo wowe unyumva, hari ikintu Imana ikoze ku buzima bwawe, byakugambaniye Imana ibikuyeho. Haleluya! Reka njye nseka. Haleluya! Hari impamvu nyinshi zituma dushima Imana. Utekereje ahantu Imana yagukuye, wakabaye warapfuye. Haleluya! Ariko kubera Imana uracyariho. Ese kugira ngo kuba ukiriho ugira ngo ni uko ari imigambi y'abantu? Ubu se ko Imana yagutambukije hahandi abantu bavuga ngo ntabwo uzaharenga, ntabwo ukiriho. Haleluya! Ubu se ko Imana yagutambukije hahandi abantu bavuga ngo ntabwo uri buhamare kabiri, ntabwo ukiriho. Haleluya! Nagira ngo nkubwire ngo Imana iracyagutambagiza. Haleluya! Imana iracyavuga ngo baho. Haleluya! Nagira ngo nkubwire ngo hari ibintu Imana ikoze wowe unyumva. Hari abakugambaniye, Imana irahagutambutsa. Imana ni nziza mwene data unyumva. Imana igukoreye igitangaza, Imana yishe ibikugendaho. Haleluya! Imana, reka mbabwire akantu gato. Haleluya! Ariko najyana naturira ijambo rikomeye ku buzima bwawe. Abakugambaniye, abagutaye, abavuze ngo ntawe uzigeze, abo barakugarukiye mu izina rya Yesu. Haleluya! Nagira ngo nkubwire ngo hari igihe kigera abantu bakakuvaho kubera ko babona yuko hari igihe cyageze Satani akagushyiraho igihu cyayo. Ariko iyo migambi Imana irongeye izanye umucyo ku buzima bwawe. Imana irongeye irakurasiye. Haleluya! Oh, haleluya! Imana ni nziza, Imana irakora. Imana ni nziza ibihe bidashira. Haleluya! Imana ni nziza ku buzima bwawe. Imana ikora imirimo n'ibitangaza. Haleluya! Ubwiza bw'Imana buje ku buzima bwawe. Abenshi bazabireba bamware, basubizwe inyuma, bakorwe n'isoni n'igisuzuguriro cyinshi, kubera Imana izikoze imirimo n'ibitangaza. Haleluya! Imana iragutabaye mwene data. Uyu mwaka uwurangiza amahoro. Nkwatuyeho kurangiza uyu mwaka amahoro. Nkwatuyeho kuwutangira uri mu ineza y'Imana. Imana ishimwe, Imana ishimwe kukugiriye neza. Wowe unyumva ahantu uri hose, Imana ikoze igitangaza, kandi abantu bazabireba bakorwe n'isoni bamware. Imana ishimwe wowe udukurikirana ahantu uri hose. Imana ikore igomye, ikore imirimo n'ibitangaza. Imana ikwagure, Imana iguhe amahoro, Imana igutuze aheza, Imana ikugirire neza, Imana ikunezeze, Imana iguhe ibyiza, Imana igomeze igukorere imirimo n'ibitangaza mwene data.